Mwaka kaze na none kuri Basic Life TV. Wino amwaya mwiza mumenyereye tubageza yiganuro bitandukanye. Kumwe nange dohote uwimuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Urakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese. Ukuntu mukomeza kwana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Wakora iki ngo umugabo ahore yiyumvamo ko ari umugabo? Abadamu iki kigisho kirabareba. Kugira ngo umenye ikintu wakora umugabo ahore yiyumvamo ko ari umugabo, ufite ijambo mu rugo, ufite icyubahiro mu rugo, umwubaha, ni ibintu ugomba kureka, ni ibintu ugomba kwibuza ukabyitoza kandi bikakubamo. Ni ibintu abagore bakunda gukora kandi bituma abagabo bangirika mu bwonko no kwitakariza icyizere cyangwa se abimwakuzi batabikozwa bakigendera bakabacika bakabacika ku bandi bagore n'abandi bakobwa. Rero badamu, ibi bintu mubiha agaciro. Ikintu ugomba gukora rwose kujya mu mugabo wiwawe ahore yiyumvamo ko ari umugabo, nuko wakwirinda ko yiyumvamo kuri mama we. Igihe cyose umugabo yiyumvishamo ko uri mama we, ntago bimuryohera. Yiyumvamo ko uri mama we igihe cyose cyose umugenzura kuri buri kantu kose. Ibintu mpora mbivuga kandi nzahora mbivuga, abadamu benshi bajya bambwira ngo ndabogama, nago mbogama hano mba naje kuvuga ukuri. Umuntu wumva mbogama rwose anyomoze, ibi bintu ntago biba bikwiye. Ugomba kwirinda ko umugabo yumvamo kuri mama wiwe, kugira ngo abone kuri mu bifata nka mama we. Muri make nuko ubanza kumugenzura muri buri kamwe kose, ukamugenzura ku bintu byose bibaho, umugenzura kuri buri kantu kose, ibyo arya, ibyo yambara, aho ajya, abo bavugana, ibintu byose. Ibi rero bituma yitakariza imbaraga nk'umugabo. Binavuze rero nuko n'umukenera ngo abe n'umugabo hari igihe bizagukora ko mu mutima we no mu bwonko bwe nagatekanye, kuko umubuza amahoro, umubuza guhumeka, umubuza amahwemo. Wirwa umugenzura kantu kose. Uramugenzura ku mafaranga yasohoye buri munsi, uramugenzura ku mamesaje yakiriye nayo yatanze, uramugenzura ku mubiri kugeza n'ahantu mwihumuriza, ukumva ngo abagore n'abakobwa yahobeye amaparfe yabo. Ibi bintu biramwangiza mu buzima bwiwe. Niyo mpamvu rero uzajya ubona umugabo agenda yiga imico itandukanye. Ibi bintu byo kumubera mama we w'umugenzura buri kamwe kose, ngaho uramubaza ibibazo ukamubera rwose umushinja cyaha cyangwa umugenza cyaha, wari wagiye hehe, uvuye hehe, ko watinze, wajyanye nande, mwari iki, mwakoze iki, mwavuze ibiki. Ibyo bintu biramubangamira. Ubasha kumubera mubyeyi kandi ntabwo bibaho. Umuntu agira umubyeyi umwe. Rero nushaka gukina role ya mama wiwe, umubaza buri kimwe cyose nkaho ari akana gatoya, ntabwo bizamuryohera. Rero ibi bizatuma atiyumvamo ko ari umugabo, kandi none n'igihe washaka ko ari umugabo bite nawe ukuntu akomeretse amarangamutima y'uko kuntu umwifataho uzamubura nyine. Ikindi cya kabiri ugomba kwirinda ni ukumufata nk'umwana nk'aho atazi cyakora. Nongeye bibasubiramo abagabo aho bava bakagera, ni abanyabwenge bafite ubwenge. Umugabo wese igihe cyose abazi icyo gukora. N'umufata nk'umwana mutoya rero uzatuma yitakariza icyizere, uzatuma abona yuko utanamwizera. Kumutuma rero umufata nk'umwana muto ni kwa kuntu umuha amabwiriza, ukamuha amategeko, ukamuha ibintu agomba gukora, ukamubuza ibyo akunda byose ukabimucaho, ukamuca ku nshuti, ukamuca ku bintu byose. Ubwo uba wamufashe nk'iki nk'umwana mutoya ugiye kumuyobora? Rero nujya kuyobora uyu mugabo ntabwo bizamuryohera, kandi nawe ntabwo bizakuryohera, kubera yuko muza azahora areba nabi, ahore yiga amahane cyangwa yiga n'indi mico itari myiza. Rero nta mugabo uhabwa amabwiriza, mugabo atanga amabwiriza ariko we ntayahabwa. Kumubwira ibyo gukora, umuha amategeko, ntukore ibi, ntujya aha, ntuvugisha aba, ntukore ibi ngibi, ibi biramwangiza. Kumwibutsa ibintu byose utakoze ibi, utagiye aha ngaha, ko watinze, mbese umubwira ibintu biri negative buri gihe, ibintu biramwangiza mu bwonko. Rero igihe cyose umugabo aziyumvamo yuko umufata nka mama we cyangwa umufata nk'umwana mutoya, ntabwo aziyumvamo ko ari umugabo, kandi ni wowe uzamutakaza. Mbere yuko agira ikibazo kindi imbere yawe uzamutakaza, ariko azaba umugabo ku bandi. Buriya igihe cyose umugabo atari umugabo mu rugo rwiwe, abasha kuba umugabo mu bandi.
akaba umugabo w'icyubahiro, umugabo w'igikundiro, umugabo rwose w'ibigwi ku bandi bagore n'abakobwa. Biba bibabaje rero kubona abagore bose ku isi yose, abakobwa aho bava bakagera, wubaha uyu mugabo wawe, bakabona ari umugabo w'imbaraga, ari umugabo ushoboye byose, uzi byose, ushoboye byose, nubwo atari Imana ariko ukamupfobya, ukajya umugenzura nk'aho nta kintu ashoboye nta n'ikintu azi, ukazajya umufata nk'aho uri mama we cyangwa ukamufata nk'umwana. Ibi bintu byangiza umugabo, badamu mubimenye, biramwangiza bikamusigingiza mu bwonko, mu bitekerezo, ntabwo ugira icyizere, inabwo uzabona rwose nta kintu akora ngo kijye mbere. Ntabwo umugabo adafite peace of mind nta kintu akora ngo gikunde, ahubwo ibintu byose biragenda nabi. Rero inshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza. Uramenye, irinde ko umutware wiwawe abona yuko uri mama we, irinde yuko abona yuko umufata nk'umwana nkaho nta kintu azi nta cyashoboye. Rero inshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza. Utazabura umugabo wawe ukamubura umureba kandi wabigizemo uruhare. Nongeye mbasubiriremo, hari igihe umuntu amera ukuntu uwo bari kumwe ari wo wabiteye. Ni ngombwa rero yuko ugomba kwiga iki kintu. Abagabo rwose hari ubyo kibateyemo, noneho n'ikindi rwose ibintu bitagenda neza ni gacya azakubwira ngo ibintu nibigenda, ahubwo araceceka akakwihorera. Hari akantu kamwe nabonye rwose kukunuza kuri YouTube karantangaza. Umugore yabonye muri telefone kwa kunda checkinga, abona kuri screen ya telefone y'umugabo yahashyize ifoto yiwe. Noneho umugore abaza ngo ko washyize ifoto yanjye, bona bimushimishije. Ati nyine, ati guhashyira ifoto yawe bimpa imbaraga, bimpa inspiration yo gukora. Aramubwira ngo iyo ndebye kuri ifoto yawe mbona ko nta kintu ntashobora. Niba naragushoboye ngashobora imyitwarire yawe n'imico yawe muri imyaka 15 tumaranye, bivuze ko nta kintu cyananira mu buzima, nta kintu ntashobora mu buzima. Rero urumva ko ni amagambo abakomeye nk'umugabo wakomeretse abavuze. Rero badamu, mujye mwitonda, kuko hari igihe umugabo atakubwira ikintu nyamara icyo kintu we akibona. Rero ni ngombwa ko muha agaciro ibi bintu. Winde kumufata nk'aho uri mama we, winde kumufata nk'aho ari umwana utazi ubwenge, udafite ikintu ashoboye. Nubimurinda ibi bintu, umugabo azahora yiyumvamo ko ari umugabo, kandi ko yiyumvamo ko ari umugabo, nawe agufata nk'umwamikazi w'ubuzima bwe, ukaba umudamu, ukaba umugore wose mu rugo mukagendana neza. Rero ibi ni ubyibuza, uzibuza amahirwe umuburu umureba. Nawe yagiye mu bandi abakobwa n'andi badamu, ntuzavuge ngo sinakubwiye. Kwinda biruta kwivuza. Ese hari icyo kintu ushobora kwambwira byo ntavuze? Yakire muri comments. Niba mushya kwica no kura like, subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Igiciro kwana namwe kumwe na idohote w'impuhwe, nawe utaha muri video ikurikira. Bye bye.